ntabwo rero burya narizi yuko ari jewe umushyitsi mukuru bituma icyo nari kuvuga nabivuze mu gitabo cya misa akaba ariyo mpamvu ntaza kurondogora cyane nubwo mbigereje mu myaka yabyo. Kuba hari bampaye iri jambo nuko iki kigo cya Stella Matutina ari ikigo cya Kiliziya Gatolika, kandi Kiliziya Gatolika ikaba ifite inshingano zikomeye zo kwita ku burezi. Niyo Karidinali aza kuba ari hano, hari ijambo atari kubura kuvuga: uburezi burera umwana ushoboye kandi umwana ushobotse. Ni nk'aho ari intego y'uburezi bwa Kiliziya Gatolika. Ibyo kandi bikagenda mu murongo nyine kuva kera cyane. Umwe mu batagatifu bo mu ntangiriro, Mutagatifu Irene, niwe akunda kuvuga ngo icyubahiro cy'Imana ni umuntu muzima, umuntu uhagaze. La gloire de Dieu, c'est l'homme vivant ou l'homme debout. Akaba ariyo mpamvu rero Kiliziya iha umwanya ukomeye cyane uburezi, amashuri. Sinzi n'umwe muri episkopi akunda kuvuga ngo aho kugira ngo mbone ishuri rifunze nabona Kiliziya ifunze, atari uko ishyira inyuma, kuko bazi ko Kiliziya ya mbere umutima, ariko ishuri, uburezi ni kimwe mu bintu bikomeye tutagomba kwirengagiza no gusubiza inyuma. Babyeyi namwe bashyitsi bakuru, Kiliziya ibicishije kuri iri shuri ryiza rya Stella Matutina yareze abana bashoboye. Ibyo birigaragaza nimureba mu mitsindire y'abana bacu, mu buryo biga, mu buryo bigishwa, bigatuma ndetse n'abayobozi b'iki kigo dukunda cyane, buriya nzabwira rwose na Karidinali y'ukuntu abashimira ku buryo bwihariye. Ni ukuri ntidushidikanya, ndakeka niyo mpamvu ushinzwe amagambo avuga ati n'uwagira abana yarerera hano, ni ukubera yuko abana hano bahabwa uburere, ndavuga imyigire yaho ifite ireme. Ibyo bigatuma Kiliziya itanga umusanzu wayo mu buryo butandukanye bwo kugira ngo amashuri, cyane cyane amashuri yacu, agire ireme rikomeye. Nabwiye ko ntari butinde kujya ku mwana ushobotse, nabyo twatongereye aba bana bacu, nabyo bababwiye. Amagambo yose yavuzwe yerekeraga cyane cyane ku burere bw'umwana. Umubyeyi uri hariya ati umwana, cyane cyane umwana w'umukobwa, kuko umukobwa igitsina gore ari umutima w'urugo, kandi burya iyo dufite abana b'abakobwa tuba twizeye ko imiryango izaba myiza cyane. Ni ingingo umwepiskopi wacu Karidinali akunda kugarukaho. Umwana ushobotse rero bana babibabwiye, kandi basabye yuko bakomeza no kubabwira. Gutukura ifuka uzakatse niko bavuga, kugira ngo mukomeze kubyumva, kuko none tubabeshya mwakuze, nta nubwo tubabwira ibya rwana. Isi yacu ntabwo isakaye, nta nubwo ikingiye. Mugiye hariya muri yo si nyine muzayisanga uko babibabwiye, niko biri. Ariko kubera ko twizeye uburere bw'umwana ushobotse mwahawe, ntabwo badufite. Babyeyi ntimugire ubwoba,
abana barigishijwe bahawe uburere nyabwo bwa bundi nyine umubyeyi wese yakwifuza guha umwana we, kandi turabizeye. Natwe dushinzwe ubuzima bw'umutima twabaye kenshi, twaganiriye nabo kenshi, ndetse bimwe bigera ku ndiba z'umutima twarabiganiriye, kandi niyo mpamvu nigeze kubabwira dusoza igitambo cya misa yuko dufite abana beza kandi twizeye cyane. Nubwo nanone tutabivuye yuko umuntu ahora ari umuntu, nubwo barangije biswe bakuru baracyari abana bakeneye kurerwa. Ntabwo turangirije ijambo nka Kiliziya, tuzakomeza kubakurikirana, tuzakomeza kubasabira no kubigisha, kandi turabyizeye cyane ko naho tuzi ko isi igoye, naho tuzi ko ibigusha abantu bitabuze, ibyo byose ni ukuri turabizi, ariko kandi ntituzabura gukomeza gushyiraho akacu dukora ibishoboka byose. Ndavuga ko aba bana bagiye banatwigisha byinshi. Sinzi igihe twigeze kuza hano umunsi nk'uyu, tangazwa n'uburyo aba bana kubera uko babaye hano ku ishuri mu rugero rwo gufatanya no gukundana, ku buryo abafite uburyo n'abatabufite bahuriza hamwe, ugasanga basangira akabisi n'agahiye ku buryo utanabimenye. Namwe rero babyeyi nkunda, ndizera yuko umurongo ari uwo nguwo. Ndizera yuko tuzakomeza gufatanya, maze tukumva ko aba bana bacu ejo bundi bateye indi ntambwe y'ibyiciro by'amashuri biri imbere, kanadutumira tukaza kubashyigikira. Tukizera yuko ejo tuzabona bari muri izo nzego zose z'igihugu, kuko twarereye igihugu, turera Kiliziya, nibyo, kandi nk'uko bigize kubivuga twabonye yuko babishoboye. Hatize rero bavandimwe mwese mwaje muri uyu munsi mukuru wo gusoza iki cyiciro cy'amashuri, turabashimiye cyane ko mwatubaye hafi tugafatanya muri byose, tukabahamagara mukatwitaba, tugatera mukikiriza, muri imfura, muri bitangaza, muragahora gutyo. Nuko rero mu kurangiza nta kindi numva nakubwira uretse kubaragiza Imana no gukomeza kubifuriza ibyiza byose no isi mikuru mugira, magambo meza muza kubwira abana bacu ndetse n'abagenzi mukomeze kubabwira yuko ishuri ryacu Stella Matutina ribishimiye kandi turabakunda cyane. Mukomeze kugira ibihe byiza.